Ndafata aka karano hirya utabera uriya mugore. Yego cyakaba uri umunyabwenge. Mukebero. Wa mbere. Mugende muvaho karamba namuteye. Cyuma we nk'umurongo nk'umurongo. Mfite ubushobozi azambogora nzitunga ikintu uzashaka. Yumva wenda mu rugo bidakunda natwe turi abasore tubona yuko tuba turi smart. Mukebero, mukebero muze dukundane. Ndumva nkubwira ko njyewe ikintu kijyanye n'umurimo urumva ngenda akora urumva nshobora kukwigisha akazi kose ukakamenya nka gutya nyine ngenda umwigisha gukora. Hari nk'umugabo wabaga hari haruguru unyigishije kwiga urumva ariba ariko kubera nyine kutitwara neza mu kazi bamukubita ikintu cy'ahangaha bamuvuna ukuguru urumva ntabwo akigakora. Ariko wowe nkawe ntakuhindurira ubuzima ukabaho neza, uyu mwuga tukawukora neza kinyamwuga kuko mumaze n'imyaka irenga 15 sibyo? Kugira ngo burane wamfashije. Noneho rero wewe sibyo? Hariya ni bakwita ngo nzagira gute? Njyewe nitwa Nzapfa Ruzungu. Noneho rero kugira ngo uzapfe rutinda reka tugabane njyewe n'icyo nkumarira sibyo? Kuko utazapfa ngo aka kantu koko ndare nsimbuka imikingo nsimbuka igipangu ijoro ryose imbwa zimokera ndonye ndebera. Wese ushaka kwigira uwa danje izi telefone zose uhereye gushaka kwigira uwa danje urumva diregiteri yahembwa nka mwarimu koko. Uzi ko ngiye mfite masters mu bintu bijyanye no kwiga. Amashuri yose nize ugere ngo njye ntabwo nagabana nawe fata ingenda kwa ariko tuzagabana turinganire nta kibazo wigira ndakongeza buri fata nkongeza iyo si isaha uzajya ubyukira no kujya urumva fata nkongeze n'akandi aho hariho indirimbo zawe zimwe za Lucky Dube hariho na zinja sibyo? Cyuma we umva nkubwira ahantu tujyana se hari ibintu birarya birarya hari ahantu hari ahirya tugiye kunyurana ahita afata udufaranga tugahita tugenda ahantu tugahita tugura akantu ko kunywa tugahita tumanuka aho ngaho twagiye. Mureke mbabwire rero ibintu njye ntabwo byumvikana. Ubu muraje mugiye kunyiheranira ngo mumbeshye ibintu byanyu byose kubera ko nta wundi muntu uhari. Mureke ibibazo aha ngaha n'iwanjye tuze kujya kubikemura mu ntuza mu nama. Ariko muyobozi icyari kirumba nari kumva niba umuntu ashaka aha n'iwanjye mumeragira uko nduhuke. Ariko muyobozi nanjye mfite ikibazo wari wabona ambulance bavuga ngo uraza guhaguruka saa 4 cyangwa uraza guhaguruka saa 5 cyangwa ambulance igihe cyacyo cyose barebwa ati wa modoka uri imbangukira gutabara wa modoka we essence zagihoramo ikibazo igihe kibaye ngombwa icyo kibazo gikemuka mu gihe kamubwiye ikibazo cyanjye njyewe kirangiye rupaca yangambane rupaca nimbwa nta muntu w'umugabo murimo muyobo ngiye kamubwire buretse haguruka mwereke gira gutya mata gira gutya mata mwangira aha ngaha muyobo uri kumva iki muyobo? Ntacyo ntumva. So nakumva ntacyo nakozeho. Hari ukongera ukanda aha ngaha muyobo uri kumva iki? Ntacyo numva. Muyobo ndakubwiye ngo nyine nyereka aho nkora nanjye nkora numva muyobo ukanda aha ngaha. Asanga hari ikibazo gihari. Ubwonko bwatakaye. Muyobo ngereka ngo ntabwo nigeze nijya uru rubavu uru rwose bagiye bararunyuka ndasakuntega reka tureke ibintu byo kubibazo n'iki. Nje ejo saa 12 ninjira mu kagoroba nari niturije nibere wanjye na madamu wanjye turi kuganira bizi ko muri ubu mudugudu njyewe n'umugore wanjye bana dukundana turi intangarugero turi umugore n'umugabo buzuzanya bumvikana murabizi turi kwiganirira twimereye neza rupaca baraje bya bindi byo kurondogora ngo rwose ngo karamba ngo umugabo w'imfuranga isongo na sogokuru ngo bose ngo batugabiye ngo imiryango y'iwacu ngo nkagusengeye nanjye mba ndabadutse mba ndagiye urabizi ko ari ibintu bihoraho mu muco nyarwanda mba ndagiye ntitugeze mu kabari karamba afata icupa nkarifata karamba afata irindi nkarifata karamba baguhe ikirayi iryo karamba baguhe burusheti ijana nanjye ndarya ariko nkarya umutima udatuje nkajya mvuga ngo madamu wanjye nishakiye imbere y'Imana n'imbere y'amategeko none nkagira ngo mvune amarira agiye kuza urumva nkavuga reka nihangane ningera mu rugo ndaza gushaka umushimisha nawe wenda azi icyo cyuko atutasangiye imbabazi reka ngusobanure ndemera ndabirya singeza gutya ngo ndahaguruka kumbi rupaca yagiye kera ngiye ngize ngo ndahaguruka rupaca nigeze yishyura babanza unyumve nanjye babanza unyumve uraza kumbwira nyuma kubera icyo wagiye mu kabari nta mafaranga ufite ubundi wari kwishyura iki? Gusigara muri ubuzi ibintu byo gusengererana ibintu byo kuvumba mu muco nyarwanda wenda si umuco mwiza ariko ni umuco wahozeho si umuco nyarwanda se muyo hari umuhamya ufite ko wagukubise wewe wari kuri kugenda witangurana ntiyankanze si ijoro ryose si wankanda yagukanze se yakubonye ushobora gusa wakubitiwe no mu nzira noneho muyo ngiye banza umbwire Imana yandemye aha ngaha gutya hangana gutya byibushye gutya aha ngaha nyunyuze reba hano muyo reba hano izi ni impfundiko se. Izi ni impfundiko mwe ureba reba. Rwose namukanze. Namukanze. Yangiritse ahantu hose. So muyo ko numva uri kurengera rupati. Ko numva uri kurengera. Umuyobozi mugenzi wanjye reka. Nabyivugiye muyobo. Niba ari ibyo bintu muyobo. Niba ari ibyo bintu. Mwicare twumvikane. Mwicare twumvikane. Ako se bajye mu bibazo igihe cyose. Njye ni ukuri ndakwinginze nyamara noneho ikibazo. Aha ngaha ntabwo ari aho dukemura ibibazo. Noneho njye mfite n'ikibazo kiri serive no kuri aba ngaba baba baburana ibyo mu buriri. Wabyumvise uyu nguyu aje gutangira guteza wowe ibibazo byacu. Noneho mfite ikibazo ni ukuri ndakwinginze noneho nyamurira ikibazo pe. Kuba uri kurira nibyo bivuze ko ikibazo cyawe gisumbi banza ukemure ikibazo cyacu mbi banza mwe mundetse ariko nanjye mbaze ibitekerezo nawe icara hariya icara aho ngaho. Ndavuze ngo icara. Njye ntangiye no guhumeka nabi rwose muyo. Njye ntangiye guhumeka nabi rwose muyo. Banze twumvikane. Mwe umugabo ubona atari kugenda areba. Muceceka kwerekeza atari ubutekano twari kunteka. Uzi umuriro afite? Ibi bintu ntabwo ngiye kumvikana. Aha ngaha ni iwanjye ntabwo nshobora kubaza ikibazo na kimwe nongere gukemura aha ngaha. Njye ndakwinginze nyamura ikibazo pe. Dukemura ibibazo birangiye. Njye ntangiye guhumeka nabi. Mwicare hano n'ubundi. Njye ntangiye guhumeka nabi n'uko njye ntangiye guhumeka nabi. Mushuti wanjye bigenze cyuma si nguyu cyuma si nguyu muyo. Ndawe icara hasi niwe muyo cyuma si nguyu. Mwicaye aba bari kureba. Yikoze bigenze bite? Mbere na mbere wovuye he kujanga murongo tumira hanga. Yewe se njye ntangiye guhumeka nabi cyo wababwiye ariko cyo wababwiye rupata ko nawe yagamba. Uyu bahora bamukubita sha. Rupata yagambanye ni nivugira ibyanjye. Ijambo muyo. Kwesura tubiri no tubiri. Cyuma yibye telefone aho. Aranteranya cyuma n'umujura kubera iki wowe atari wawe umujura twereke ibimenyetso bitwemeza ko yibye telefone ukamubwira ko yegura mbere ku cyanyu none ukanga umujura. Ikibazo mfite sinigeze niga afite telefone y'umweru afite telefone y'umukara kandi cyuma nta kazi agira yaziye yarahina umuyobozi Gereza ariko ushaka kuvuga ntabwo nahicara kuko ntabwo icyaha kirampama mbeshya mu nyomozi ntabwo icyaha kirampama munsake ese mufata umuntu mumuziritse yego mufata umuntu mumuziritse mwebwe nge ntabwo cyampama niba ari icyo kinanzanye ndakemura ikibazo turagiye nareke kuvuga amfashe uyu ufashe umuntu gutya ntabwo abona ko uyu muntu ni inshuti ntabwo yamusaka neza ntabwo bumurekuye yiregure neza gatonya niregure mwebwe mbonye muzanye peti dusakira umuntu rero njye ni ukuri nifite ikibazo reka mbanze niregure we wimfata ndekura ngiye niregure mbese ntagira umuntu uza amusaka peti ngwino usaka ntansake rwose njyewe n'amaboko nayamanitse umuntu nk'uwo ntabwo ari umuntu wo kujyana imbere mu ruhame umuntu w'umugabo ngo mujye gukorakora ngo murasakasaka ntabwo ari umujura ni umujura ntabwo ndi umujura amusakira mu ruhame iki kintu kirimo iki reka tubaze igitambaro ni cyo guhanaguza aho ngiye kwicara hose iki ni icya moto ni icya moto iyo ni moto ni icya moto rwose tunavuze kandi wera muri 2005 akanoza asuku akadutegeka ashaka iki ni icya moto hoya muyoboye izite ntizanjye uretse mbabarira uve mu nzira igitambaro ni icya moto muyobo buretse ibi ngibi bya telefone bubyihoreye muyobo oya buretse ariko muyobo buretse ihangane unyumve rwose ibi ni ibiki muje kuturatira ko mwari inyama kuri njye inyama cyuma njye inyama nte naziriye waba wageze wanjye mwe mukunda inyama cyane naziriye muyobo reka mbikwereke byose njye ntago ntinya kubihambura urumva ano ibi bintu ubuse tuvuga yuko nariye inyama nzana amagufara muri no mudugudu wa Mukebero njyana inyama z'inka ntago ubizi ko ntago wasanze mbaga inkoko buri munsi ugenda inkoko we gihe cyuma ntago njye ndi igisambo sibyo ubuse no misatsi ko nta mugore ngira wisukisha afite agasatsi gakeya ibi bintu tuvuge yuko muyobo ibi bintu ugomba kubisobanura naho n'abantu bakuru baharira ibi ni ibiki kandi njye hari umuntu nkeka ko ibi bintu yababishyize mu muryango iwanjye tumbwira ko muri ikibazo twatumenye kandi naba n'abarimo ntimwihangane ndamuvuga naba n'abarimo. Nta mugabo uroga, murabizi. Hari umugabo uroga. Ibi bintu by'amagufwa n'ibiki n'ibiki byo kurata abantu ko Ushatse kuzana ikibazo koko. Muretse twumve. Ntimwirize, ntimwitatse. Cyuma, ko wegera inyuma, ko wegera. Garuka. Egera umuyobozi, egera umuyobozi. Wasanga ari nawe, nubwo navuze abagore nawe waroga. Uramenye telefone zanjye ngizi imbere y'umuyobozi. Muyobo. Njyewe ntago nkubeshya. Ndakeka umuntu hano. Muribuka muri ya nama yashize. Uwashakaga umugabo mwese ntago muzi wamuboranaga. Muyobo. Turamuzi ariko muyobo ndagukeka koko. Ugomba kunyemurira ikibazo. Abandoze barimo hano muri no mudugudu. Barandoze. Aya ni amarozi kabaye. Ndagukeka nubwo yirije muyobo. Aragiye. Mukebero muze dukundane, mukebero muze dufashanye, mukebero duharanira amahoro, urukundo ruganze muri twe.